Tangira ubwira abantu bakurikirana televiziyo yitwa Sikose Bandebe TV, ubibwire, hanyuma ubabwire n'iby'umunsi mukuru w'amashami. Vuga nta Rero kibazo. Kristo Yezu akuzwe. Iteka ryose. Uyu munsi rero twigeje umunsi w'amashami, umunsi Yezu yatsinzeho urupfu. Twabijihije nk'abantu twumva Yezu Kristo wabambwe ku musaraba, kandi tukaba dutangiye iminsi mitagatifu yo kumusibira kugira ngo tuzazukane nawe ku munsi wa Pasika. Ariko rero abantu bakunda Yezu nabo bazi ko yababambiwe ku musaraba, twese tukaba tuzi ko yatanze roho ye kugira ngo arokore izacu. Twawizihije uyu munsi, twiyemeje gufatanya nawe muri iyi minsi mitagatifu guhera ejo kuwa mbere kugeza ku wa gatandatu mu gitaramo cya Pasika. Yego mukecuru, turishimye cyane. Ako kantu ufite mu ntoki wakagaragaza ukakereka n'abantu. Ubundi aka kantu kavuga iki? Aka kantu. Ni umutsindo. Umunsi Yezu ari wo yavuze ati: "Mujye kunzanira indogobe aho muyisanga hose itaraheka abantu, muyinzanire nyicareho, noneho tuje kwizihiza umunsi." Kumbe nicyo kavuga. Mukecuru, uyu munsi muri rusange cyangwa nk'abantu bizera Kirisito n'umwami nk'umukiza wabo, ni gute mwawiteguye mu mitima yanyu? Mwiteguye gute? Ese mu rugo ho mwateguye gute mu rwego rw'umuryango wanyu? Tubwire muri make. Icya mbere ni mu mutima. Aho Yezu ashaka, niho ashaka icyicaro. Noneho mu baturanyi, mu bavandimwe, mu ngo zacu, turababwira ukuntu Yezu yatsinze, atsindiye ku musaraba. Yego rwose, murakoze cyane mukecuru. Abantu bose bakurikiranye Sikosi Bandebe TV, mwabatumira bakaza kwifatanya namwe mu rwego rwo arirwo rwose, yaba urwo gusangira n'umunsi mukuru. Uyu munsi rero, uyu mutsindo nzanye wa Yezu, ngiye kusangira abuzukuru banjye, abana banjye, abaturanyi, twicaye dusangire uyu munsi mukuru w'amashami tuzatsindiraho ku musaraba Yezu yatsindiye. Abandi basanzwe? Abasanzwe nyine nabo turi kumwe, n'andi madini yose twifatanya, ariko tumenye ko ari Yezu wadukijije. Ubwo natwe turatumiwe. Twese. Murakoze, mukore subscribe kugira ngo mujye mukomeza kubona byiza byinshi Sikosi Bandebe TV idahwema kubategurira. Murakoze, muze tujye gusangira na mukecuru Mashami.